Okay, ni Sensei Eli wanyu n'ibisanzwe. Nimba uri kuri TikTok Eli Sensei, ni kuri YouTube ugenda ukore subscribe, tujye tubana mu dufilime dutandukanye. Dutangirana n'ikigo rya hakuno, dore indebe. Dore chéri we ukuntu amureba, ari kubara Nyagasani. Dore ukuntu amureba, do. Abantu barakwira, dore ukuntu amureba, reba ukuntu barebana. Ubwo ni chéri na chouchou, ariko reba ukuntu barebana Nyagasani. Ari imyoza. Reba chéri. Ariko dore ubwoba. Urandeba undeba iki? Wagiye mva imbere. Ntago ngenda nkukubite, undwaza umutwe. Ariko se nakoze iki? Dore abagabo dutagira akandi kagabo hakuno. Dore akagabo kakibereye mu murima, ariko sinzi ikintu kakumvisha, karamfasha kabona intare. Dore intare we, ndagurutse, barayikase we, barandapfuye, barandapfuye we. Dore intare arazamuka ngo arayicitse. Aya we, ayo we, we, abura gato naho. Ndetse rubanda bari ndakurya, ndashaka inyama, mfata urukweto kubita, ariko biranga, wapi wapi. Ndakurya ingofero, wapi wapi, ndagukandagira, awi, ndaguca. Dore inzoka, ye, ni ugutaruka inka ari ukagwa mu mazirantoki. Dore hasi, do urasimbuka hasi ufatwe n'ingona, hejuru hari inzoka, hasi hari intare n'ingona. Mana Nyagasani we, yarapfuye. Sharatu bazaniye n'igihe Sensei twajya dutandukanye n'umugabo. Urashaka kugonga se? Wapi, hagarara. Dore télécommande, télécommande muntu, dore ko télécommande ndagiye ngaho, ubundi genda.